Umenye neza ko kubaha Imana ari bwo bwenge, kwizera Imana ntago ari uguta igihe, kandi kuyikorera ntago ari ugucurangira abahetsi. Imana irema umuntu ntago yari mubi, ndetse uwo muntu nta nubwo yari azi icyaha. Gusa kandi Satani wazanye icyaha, niwe wahinduye umuntu umunyabyaha. Kuri ubu ngubu umuntu asigaye kwangana n'icyo mupfa. Uraba uri kugenda mu modoka, uhure n'umuntu umuheriye ifuti, yewe umworohereza urugendo, kubera ko wabonaga yuko aho ari kujya ari kure, kandi nyamara wowe ufite ubushobozi bwamufasha. Ariko kandi akagushimira ku munwa, gusa kandi mu mutima we ari gucura umugambi w'ikintu yazakora cyazatuma iyo modoka wamuhaye muri ifuti uyibura, ubundi mwese mukazaza mugenda n'amaguru. Nyamara kandi n'ubundi iyo modoka nutayitunga, we ntagateze kuyitunga. Kandi wibuke ko udakwiye kuba mubi kubera ibyo abantu bagukorera. Uri uw'agaciro kuko waremwe n'Imana kandi mu ishusho yayo.